Yes, uriya bamwita Kabwana Celestin Kakwandi, engineer wa karitsiye. Ndimo ndamubona sasa, namwe muri kumureba, arimo aracuranga, afite na ya nkweto ye, murabona ko none itatse, ariko sinzi noneho impamvu ari ahangaha. Reka tumwegere gake gake. Njye ntabwo mbabwira uwo ndi we, muraza kubyumva mu kiganiro ngiye kumu Ndararuka njya Uganda, ndararuka njya Uganda. Bajyaga bambwira ngo abavayo bazana ivarisi n'agasafuri n'agatara bacanye ku manywa ya rukamba. Ndararuka njya Uganda, ndararuka njya Uganda. Gabana. Ah. Ndagucakiye noneho. Nawe wahageze? Ndagucakiye. Ariko nawe urantunguye rata buriya. Nagutungura se? Jyewe mfite imikino niko meze biteze. Ni sawa. Nari nje gusura ngo tuganire kuri ya projet ya filime tugiye gukora, ariko noneho sanze uri mu bintu by'imyiteguro ya danger. Ibi ni ibike? Uretse mbanze mbyereka abantu, uretse mbyereka abantu. Urumva, ngewe nari nje kureba Akabwana ngo dupange ukuntu tugiye gukora filime kuri ya Manudi Show. Ariko ikibazo kiri ubu ntabwo ndimo kwitegura Manudi Show. Uri mu biki? Ahubwo ndimo nditegura show. Show imeze iterera saza. Show ndimo kwitegura. Hari umubosi nyine yambwiye ati: "Rero burya mwebwe abakinnyi ba filimi, baba nimukina comedy," ati "burya turabakunda, abana barabakunda cyane," ati "uzi kuza gusetsa abana." Ngiye gusetsa abana bo mu kire. Ubu se ubu ugiye gusetsa abana bo mu kire? Ni ukuvuga ngo ubu ngubu ngiye kuba igisetsa abana. Ariko Kabwana, tuvugishe ukuri, ubwo ubwo uraza kubasetsa ibiki utabeshya abana bo mu kire se? Kubasetsa, afite n'ibyo yantegetse. Ndambara ubu, urabona ko ubu ari ubwanwa. Nese ubwanwa ko nduzi nawe ufite ubundi bwanwa, ubwanwa uraza kubwambara mu bundi gute? Nyine ubwanwa burajya mu bundi bwanwa gutya, urabona ko ntangiye kuba igisetsa abana. Nese ko Noheli yarangiye, nkaba nduzi ibyo bintu bimeze nk'ibya pe, sinduzi n'akagofero? Oya, ibi ngibi ni igihe cyose. Kubitamo turebe. Ibi ngibi ntabwo ari ngombwa Père Noël. None se ntuzi n'umuntu yagize bidi ko hari igihe bamwambika utuntu? Noneho ngewe rero ngiye kugenda nyine, ngiye gusetsa abana. Gusetsa abana? Nese kujyayo gitari? Iyi gitari nayo. Urigisha abana gucuranga? Umukene we yarambwiye ati: "Uze kuza abo bana bafateho ku mirya yawe, bumve ukuntu gitari bivuga," ati "ariko na ya nkweto yawe ntuyibagirwe." Niyo mpamvu y'inkweto. Inkweto yanditseho Kabwana. Kabwana, wabibonye? Ubushize wabwiye abantu ko ino nkweto ari inzovu, abana uraza kubabwira nawe se ko ari inzovu? Oya, kandi abana bayikunda cyane. Yiberekeye abana barikunda, iyo bagifasheho hari ukuntu bagifataho gutya. Akagikurura amatwi. Hari ukuntu bagifataho gutya kikigira gutya, noneho kigira gutya ahita abona ari igikoko koko. Noneho umukene we arambwira ati: "Ariko wayizana hari uturimba niba ari tubiri." Yambwiye akarimba kamwe ni aka King James. Wabanje ukagacuranga se tukumva. Akandi ambwira ka Mavenge Sudi, akandi yambwira ka Nyampinga. Nyampinga? Ni Nyampinga, ni Referoze, ni Nyampinga. Yambwiye uturimba nk'utwo ngutwo, ati: "Urebe Nyampinga cyangwa Referoze." Noneho rero ambwira indirimbo ya ntuze ya Mavenge Sudi. Ntacyo nabonye mu buzima cyandutiye urukundo we rwankuye iwacu ku Rwesero, rukanzana iwanyu ku Munini, rwankuye iwacu ku Rwesero, rukanzana iwanyu ku Munini. Ku Munini nzajyayo ryari ko makumbuye cyane we? Yo. Yaba nari mfite amabamba ngurutse nyigwira ku Munini. Iyo ngiyo iri mu ndirimbo yambwiye. Ko numvaga wakomeza, njye natwawe. Ariko buriya niba watwawe ujya ushyira muri kino kintu. Indirimbo nziza. Kugira ngo naze kubibona abone ko n'igikweto nari ndi mu myiteguro yo kujya kumureba. Noneho hari indi rero. Hako abantu bavuga ngo Kabwana azi gitari, ko nduzi iyi ntabwo ari ritingi, Kabwana azi gitari cyane ndetse. Yesu urukundo rwuhiriye rwanamba. Oya rwose rudindira kubw'impamvu ingana ururo. Ubwo sha. Nibyo. Gusa urwo nkunda ndabizi neza, ntacyaruta koza. Icyo rero ntajya ndota ni ugushingura ikirenge ngana aho utari, nzirikana yuko umutima wawe wawunzigamiye, uri impamvu yo kwicuma kw'iminsi yanjye, uzahora uziritse ku nkingi y'umutima wagukunze ubudahwema. Nzahora ngukumbura kuko duhorana rukundo rwanjye ubudahwema. Iyo nayo ni iya King James. Kabana yewe, bantu banza ufate chesi, urarenze. Ni Kabwana Celestin Kakwandi, engineer wa quartier. Abantu bose baramuzi. Niyo ushaka kumureba neza, ujya kuri Kabwana TV Show, ugakora akantu bita subscribe, ugakanda kuri ya nyenyeri, noneho wayikanda inzogera. Iriya nzogera bayita notification, kugira ngo ni na uploadinga ako kantu kajye gahita kakugeraho ca nk'umurabyo. Ariko ibindi bintu uri gukora ngo ni biki? Ibindi ndimo Kuri ndakora Kabwana. filimi yitwa Mu Gacyamo. Mu Gacyamo. Filime Mu Gacyamo niyo filime ndi kuryoherwa nayo muri ino minsi. Mu Gacyamo, ndimo ndakora filimi yitwa Mu Gacyamo. Hanyuma hari n'indi, ubu ikindi kiganiro ngiye kujya ncishaho noneho cya muzike, nkatumira ba Mavenge Sudi. Abahanzi. Nkatumira abahanzi bakaza. Ugatumira n'abafana bakaba bicaye aho ngaho. Bose abafana bakaza bakicara, tukabacurangira live. Nk'ubu icyumweru gitaha tuzaba turi kumwe na Mavenge Sudi. Azaza, noneho dutumire n'abafana n'abakinnyi wenda nk'abangahe, baze bicaraho, tubaririmbire, tubacurangire, bamubaze ibibazo nk'umuntu bakunze cyane. Mavenge Sudi niwe muntu wa mbere muri 95, mu 98, 97 aho ngaho, niwe muntu wa mbere wakoze igitaramo muri Petit Stade hariya. Buriya. Arayuzuza, arayifunika, arayifunika neza. Uba debe none barimo barikigita bagaseka. We bariya ni abana kuri we, urumva yatangiye umuziki kera cyane. Kera. Mbere kuri bo. Ubu rero Ariko Mavenge Sudi nawe ararenze. Mavenge Sudi ararenze. Sasa nanjye rero Hanyuma rero akandi karirimbo. Uzi ikintu ugiye gukora, Kabwana? Singutunguye, iyi video ndahita nyiguye uploading kuri Kabwana Nibyo TV. Ngaho dukubitiraho akandi none sasa. Uretse gatoya. Niba uza ugashyiraho. Ndayiguhita uyishyira kuri Kabwana TV Show. Nitunganye neza. Ehe, nanjye ndabifata byose ku buryo ewa n'abafana bawe bavuga ati: "Ewa ni umusaza, ni umusaza," ariko kugitara uranyemeje. Nyuma yo kwitunganya, abantu bajyaga babireba, ariko se ngiriya nkweto ngo ni inkweto ngo cyangwa tu Ariko barayibona. Ntarayambara, urabona se atari inkweto? Nanjye ko nyiberekara. Bereke rwose, ubona ko ari inkweto. Ariko kandi nanone ujye ubabwira ngo bajye kwa Manudi Show. Kwa Manudi Show. Ibintu birakomeye. Basange Manudi, basange na Kabwana, ariko bariyo. Na Kabwana bariyo na Bishiyo Bisho. Na Bijiyo Bijo biyemeje cyane, n'abandi basa nimukunda cyane nka ba Mishu. Abo bose baba bahari. Ubundi Wabibonye? Ubu noneho babana rero, impamvu bakunda iyi nkweto. Aha, uretse gato mbanze ngifate yose. Urabona umukire, urumva yambwiye ngo ndashaka uza wambaye ishati ya mucoma, ushyireho buno bwanwa, ushyireho n'iyi ngofero, urumva, kuko iyi ngofero ijyanye n'ibara riri ku nkweto. Ubu bwanwa nabwo ngize gutya, urabona ko buhise bujyana n'ibara riri hehe? Ku nkweto no ku ishati no ku Ku ipantaro. nkweto no ku ishati no ku ipantaro. Gitari nabo ukaza guhita. Hanyuma gitari nayo ubu ngiye Ari akaririmbo, ariko waba ugiye kugenda utakoze. Ngiye kuba igisetsa abantu Oya. ku mukire. Igisetsa abana ku mukire cyangwa ni igikinisho cy'abana ku mukire? Oya, wikwiye. Ngiye kuba byose. Oya, uri gushaka azina keza wita wowe, uri igikinisho cy'abana b'abakire. Ngiye kuba igipupe. Igipupe cy'abana b'abakire. Igipupe cy'abana. Ka karirimbo kandi rero sasa, Kabona, Igipupe cy'abana. tugasoza, hanyuma tukaganira kuri ya projet yacu. Noneho ka karimbo ni aka ngaka, maze numve umugera. Karongeye gatangiye neza. Urukundo, ngwino twibanire ya. Hambera narose neza, narose umutima mwiza, ariko si ubwo ngubwo. Uyu mukire ko yambwiye ngo iyi ndirimbo nyimuririmbe, ngo kandi njye ashyiramo ngo umutima mwiza. Ubwo abana birahurira n'abana ubwo. Ubwo Ko numva bavuga yari umugore w'umukire. Niyo umugore. Umukire. Wasanga umugore nawe. Umukire afite ihabara. Umugore afite umugore, urumva? Kandi ngo urukundo ngwino twiba. None se urumva atari habara? Urumva atari habara? Uzajya kubwira ngo ngwino twibanire kandi babana. Ako kantu gatekerezaho neza, umukire afite ihabara. No muri comment bakubwira ibyo bintu uko bishoboka: ngwino twibanire kandi tubana. Akabana se ni akabwo wacuranga? Bose nubwo mbivuze, urumva? Akabana. Mwana, mwana we, wayumvishije? Mhm. Naramubonye ndamutangarira, ariko ntabwo nyizi. Mwozeho. Kandi igiye terura kuririmbira abana. Ndamudabagiza. Nasanze umwana ibitero byayo ntabwo mbizi. Uzi ukuntu uri bugenze nugera imbere y'abana, ubundi urajya babwira bakore mu bwanwa, basimbuke, musimbukane, ubundi umukire akwishyura yawe witahira. Uzi ko ari byo. Oya, ikindi kintu ndi bukore ningera hariya imbere y'abana, urumva, kuko abana hari indirimbo bajya bakunda, no ku ishuri ngo barayibigisha. Cyangwa hari uwagize anniversaire? Nta anniversaire ugira? Happy birthday to you. Twagiye aho. Happy birthday to you. Oya, Ariko rero reka mbabwize ukuri, nanjye ndabutse mfite abana, afite gahunda, natumiza akagwana akaza agashimisha abana, nkamwishyura. Igisetsa abana. Nazana igikinisho cy'abana nkacyishyura. Wumva igikinisho Harya ubwo cy'abana. Igikinisho cy'abana ntabwo twavuga aho gihagaze. Oya, abashaka kabwana bamukura he handi atari kuri YouTube? Kugira ngo abashaka ko kabwana yaza agashimisha abana mu minsi Abashaka mikuru. Kabwana bajya kuri TikTok, ni Kabwana nyine, Kabwana Anko Akanimba. Bakajya kuri Instagram, ni Kabwana Anko Akanimba. Kuri Facebook ni Kabwana Anko Akanimba. Ahandi nyine ni kuri hahandi nahoze mbabwira. YouTube. Kuri YouTube ni Kabwana TV Show. Ariko umuntu ashatse nko muri comment akandikamo ati ndashaka ko wenda hari ahantu bafite ahantu hahurira abana, bati umupapa turamushaka azane iki gikweto. Noneho ikindi, n'abafite ubukwe, n'abafite ibindi birori, n'abafite mbega ibintu byose, no mu Mfite kabari. video yawe wasohoye umugeni irenze abantu. Reka ngende, uramuratuma ntagenda. Jya kureba abakire. Ajye kureba abakire. Jya kureba abakire. Ubwo nanjye reka nigendere, ubwo tuzasubira. Ubwo mukore subscribe kuri Kabwana TV Show. Murabona ko Ariko se- Kabwana ni umusaza. Utaberetse no mu bitugu ngenda. Urashaka mbereke ibitugu? Naberetse ku nkwetora. Inkweto itambuka neza. Kabwana. Yabi. Bye rero. Yewe. Noneho baravuga ngo bye. Ngo kuyavuga siko kuyamara. Bavuga siko kuyamana. Ubundi turahurira kuri Kabwana TV Show. Reka nanjye nze uka uploadinga kabisa.